gushimira nzamusobanurira ikigo. Ndabona baguhaye impano. Ntabwo ndi kumva ndi mu rujijo pe. Nkeneye inama zawe. Ibi si n'ibyanjye. Rero Steve, nange aracyagukunda kandi ari kugerageza uko ashoboye ngo musubirane. Ubu koko nakongera nkasubirana na Steve tugakundana? Ibi bintu Nadia nzi ntabwo yabikora. Wasanga ari umuntu ushaka kunyinisha. Ubona se Nadia ubyohereje? Yatanu bari batwaye ngo tukabazane. Bagashyiriye mama wa Seko n'abagakeneye.